Ndi Papa Sava. Ariko Fofo, Fofo, wanzaniye twa dusupu urashaka? Dati. Ntabwo nshaka twa tundi tw'amasahani, nshaka utwo gutereka. Batwita Ariko soupe. nawe urahinda, urahinda. Bateretse ku meza nk'uko biteretseho, niba mutabiteretseho mbi. Oya Papa Sava, kujya umenya ko turi abasirimu. Papa Sava, urajya baduceceme. None se ubaye umusirimu tugeze hagati tunywa? Ako se Papa Sava, uzi kuriya ari we musaza wanjye twasigaranye? Waretse nkamwakira neza. Oya, dushyireho rata, uterekeho n'amacupa. Reka mwiteho, reka n'agacuma. harimo. Ubwo baraterekaho n'ibyo birahure byuzuyemo ibivuzo rero. Hi, ariko se ntabwo Wagiye se ubitegura mbere? Ni uko babyibagiwe yewe. No guharura umuharuro kubera ko bababwiye ko Oya, mufite ntabwo ari ukubera abashyitsi. Mba mbivugiye mu Yewe. ruhame, ntabwo ari uko mba mbigaye. Bagiye kubitegura ubu ngubu, iyo babitegura mbere. Byari byaturenze, Papa Sava. Buriya reka nkubwire, are niwe musaza wanjye nasigaranye wenyine. Ndabizi Sibyo? rero. Ngomba kumwitaho guhera ubu ngubu anyeretse umugeni Ariko mama kugera abatirisha, njye nzamwitaho. Ni ukuri biragoye. Ntacyo twabiteguye. Abatirisha, kubatirisha se nabyo birimo? Barabyaye se? Ese nibashaka Nawe ubwo si ibyo ngibyo bikuye he? Aha wari uvuze ibyo kubatirisha, ngira ngo biri hafi da. Umva ndimba, uzi icyo nari nshatse kuvuga? Musaza wanjye are nzamwitaho guhera uyu munsi agiye kutwereka umugeni. Kabisa. Mwiteho tujya gufata irembo, mwiteho dusaba, mwiteho tumushyingira mu rusengero. Cyakora Mama Sava. Avuga uraca mu ijambo koko akuruga, nawe ntabwo ucyubaha. Urumva arata ibintu nawe ndi kubabwira. Mwiteho tumushyingira mu kiliziya cyangwa mu rusengero, aho azashyingirwa aho ariho hose. Papa Sava, muzambare mwese muzabe muhabaye. Noneho tumutwikurure, urumva, tumutekeshe, abyare, tubatirishe. Cyakora Mama Sava, akira, nakwemeye wa mubyeyi we. Ni wowe muvandimwe wa mbere mbonye. Ubwo rero urata mushyireho ibintu byose hano. Uzi kuri byose. Reka nawe buriya niwe mubyeyi. Cyakora cyo. None se reka nijye Yewe. Yewe. Yewe Papa Sava. Atamwiteho niwe usigaranye. Ndumva rero kubwawe, ndumva mugifite akazi. Reba, muzahera mu gufata irembo, mu gusaba, gukwa, Erega nibwo gatangiye. gushyingira. Reka niba ababyeyi. Ngo eyeyo, ngo mu rusengero ye. Hanyuma ku murenge se? Ngo ku murenge, mu rusengero. Kwifotoza. Kwifotoza, kuzagera ubwo bazana batsinda. Bagenda gutebutsa. Gutebutsa, gutekesha, gutinyura. Reka turi ababyeyi, Mariya, turi ababyeyi. Oya, urumva akazi rero karahari. Umuryango mugari nk'uko nabibabwiye nyine, kandi nk'uko nawe arimo kubivuga, musaza we are nyine uramuzi ko ari we basigaranye wenyine. Uyu munsi rero araza kutwereka fiancé, ariko hari icyo nashaka kubasaba. Murumva Fofo, nagira ngo mbasabe uyu munsi mumbere imfura rwose, mwongere kutwanga ibintu byanjye, ibintu mubicishe mu mucyo, ntihagire uwongera kumvangira. Oya rwose, humura. Ntabwo se ubu uretse kiriya ngo ni Nsabimana kiba kivanga ibintu, ubundi wagize ngo hari ikibazo kiba kiba hano uretse uriye wenyine uteze. Ariko na Ndimbati ajya abivangavanga, birasaba kuza kumuba hafi. Twubahane. Undi babyara. Namwe. Nagira ngo ubwira ntuzotereze umugabo. Ariko se madamu, ntoteje umugabo wawe gute? Ndamubwiye ngo nampingire, namvomere, nampahire, mubwiye ngo iki? Nese uramubunza mu kanwa ngo bigende bite? None se uretse kwijijisha, ejo bundi yawe lisiteri y'ibiryo umuntu utaramubonye, wagira ngo amaze imyaka nk'ijana atararya. Oroha rero, wakoze gushaka. Umva Marigari, ejo bundi umugabo wawe we na Nsanzimana bajya kwiba Nande, inzoga nande, hariya. Subiramo twumve. Mujya kwiba inzoga Wowe hariya mu nande, nkambi z'urugo. wowe nande. Babirukana aha ngaha hose, hari utarura aha ngaha, nawe utarababonye. Tuza nyine bakumvise. Ahubwo wowe iyakire, sibyo? Wiyakire, wumva utuje, umenye ko ufite umugabo w'ikinyurane, ubyakire. Ikinyurane n'uwawe, ikinyurane n'uwawe. N'uwanjye gute? Njyewe ntabwo umugabo uwanjye ntabwo ari ikinyurane. Akanwa Ahubwo wowe kakurenze. wiyakire, sinkunda umuntu undandaho. Nkuranda, nkuranda se byimbirwa cyangwa? Ahubwo egera umugabo wawe ujye umubwira. Ndakubwira ngo agende ushinga. Yiyakire, ariko yiyakire. Ariko mwabizanamo induru. Nawe yiyakire, nawe yiyakire ku bw'umunwa we wamurenze. Oya, si induru, ariko ntandandeho. Umva mugore nkuru. Sinkunda umuntu ndandaho. Umva mugore nkuru. Papa Sava. Sinkunda umuntu Papa ndandaho. Sava. Umugabo wawe. Papa Sava. Ariko uzi ko Nimureke mbabwire. muri mwitongo. Cishe makeya. Uzi ko mwagira ngo nuzana ibijwangajwanga biri mu kigorogoro, uru rugo mu itongo cyangwa mwagiye mu rugo rw'umuntu? Sinkunda umuntu ndandaho. Kugira ngo twitonde. Oya, umva mukuru. Njyewe. Bwira madamu wawe. Urabizi Njye ariko- ko umbera amazi ku bihaha byanjye mu gihe turi mu kwanzika. Watuje ko ndakwinginze utagira irindi jambo wongera kuvugiraho, sibyo? Kaninumire nta. Umva Papa Sava, mureke mbabwire, njyewe mureke mbabwire, nturebe ukuntu muba mwanyihaye mukanyiha ngo ndimbati narananiranye. Njyewe nanjye umunsi nabihaye. Ariko se tuba tukubeshya? Sha, uretse ntureba sinjye mutangaho urugero, mugatangaho urugero mukavuga ngo njyewe ngo ndimbati narananiranye. Uretse umunsi nanjye nabihaye bizabagaruka. Uza yewe n'amazi ku bihaha ntabwo yumvise. Amazi hasi. Ceceka, nagira ngo mbasabe muceceke. Namwe mwakumvishe. Wa mugani. Hanyuma icyo nashaka kubabwira, nagira ngo mbasabe abantu mwese mutuze, mwumve ko muri mu rugo rw'umuntu w'umugabo, ariko ubu tuzajya duhora mu ndu. Yego, kuganira nabyo nibyo, kandi njye nkeka yuko niba tunasererezanyije gutya nta Nta gifura kirimo hano. Birangirira. Tuzi abashyitsi baraje. Okay. Basanga muri mu bucocoro. Ibintu byose ntibimeze neza. Imera neza gute se ko rugaba? Gerageza batatunyuzamo. Karibu. Umuhungu wa kera. Wamenya ko ari we. Yabaye umugabo neza. Ni karibu. Karibu, ni karibu, mutambuke. Siko wakuze. Ye, mu mujyi ni mu mujyi. Ntabwo biba byoroshye. Reka rero mutuze, mutuze. Abashyitsi baje, ariko nkaho nabonamo umugeni, dutangire cyangwa dutangize isengesho dutegereze umugeni. Ruga, nta kibazo, tangiza isengesho dukomeze ibirori nyine nk'uko. Nimureke mbasengere. Yego rwose. Wicare. Wicara aho, nta kibazo. Dutuze twese. Imana icyubahiro. Dutuze. Dusengere. Dutuze dusenge. Yego. Mu izina ryawe ryera Yesu, urakomeye kandi uratunganye Mwami. Rero utuzaniye abashyitsi, umuhungu wacu haje kutwereka umugeni, ariko nsubiye inyuma, Mana, urabizi neza ko hano kwa Papa Sava ntihajya habura ibyo kunywa n'ibyo kurya. Ibyo byo kurya rero n'ibyo kunywa rwose tubirye dutuje, tubisabye twizeye mu izina ryawe ryera Yesu. Bakomeye Imana amashyi ariko. Oya. Banya kugira Imana rero, muterane hano mu rugo rwa Papa Sava. Nagira ngo nongere mbahe ikaze, mwicare mwimarare. Ariko rero ngo zitukwamo nkuru, nagira ngo nsabe nyir'urugo ariwe Papa Sava tumuhe umwanya, ijambo ryarihoranye tuga ku ijambo nk'uko Abarundi bavuga, kagira Imana. Urakoze Rugo. Noneho nawe ntuzi kugira ikibazo cy'impagarara, niba wiyicariye. Hanyuma rero nk'uko nabibabwiraga, muryango mugari, inshuti, bavandimwe, baturanyi beza, Turakumva. namwe muzije mutugana. Ubundi iwacu ni uku duhora, ni uku twamye, ni uku twabaye. Iwacu ni umunezero, ni amahoro, ni umutuzo n'umutekano. Ku bw'ibyo rero kari agaciyemo, kandi abari mu rugo, hari ukuntu mba ndimo kumubaza nti kuri gahunda byumva uhore harateguye, ntabwo mwabitindaho. Ntawe ubyina nabi we. Ntuzi yuko imbyino nyir'urugo ateye ariyo? Niyo twikiriza. Umubyinnyi aryamye ntabwo mwabyina. Hanyuma icyo Twayikirije databuja. Icyo nashakaga kuvuga, hano kwa Papa Sava niko twama. Niko duhora nta nabi gushokoranya ntituba twenda guterana imishyo, ni ukuganira nk'inshuti nk'abavandimwe, tukivanamo ubufura tukaba imfura nyine. Nuko kandi nuko biba bimeze. Rero ibyo nari ndimo mvuga, nari nabibabwiye yuko Arana ari buze kutwereka fiancée, hanyuma tugakomeza ibirori tukaryoherwa. Nubwo rero ubu ngubu uko mbibona fiancée ataraza, ariko twakomeza ibirori nibi bagategura ibintu byose noneho. Oya, nta kibazo, mbwira ndakumva. Oya papa Sava, ntiwirushye. Ariko nahise wabonye umeze gutya ncanye ukagira ngo ni akazuba naje nitwaje iruhande rwanjye kanjani. Aho ubundi umugeni we namuzanye rwose. Kazuba kanjye rwose. Dore nguyu rwose. Uyu ni we fiancée wawe, umukecuru ungana gutya? Ariko si umukecuru mushaka gushajisha hano? Nta soni. None se? Mwebwe se muri kujujura mu biki? Muri kujujura mu biki? Niko are. None se nibyo cyangwa ni Are, uyu niwe fiancée wawe? Toka satani mu izina rya Yesu, abazimu bake. Akabi gaseka nk'akeza koko. None se ni ikihe kibazo mugize? Akabi gaseka nk'akeza. None se ndashaka kubaza, uyu si wowe wabarezera? Si Nyiragitariro se cyane murumuna we? Kari byo njya mvuga. Uyu mukecuru waje agenda rubiriki wagira ngo yabazwe na rubaga impande, niwe chérie. Yacitse burusante. Sabima, nyemerera nkubwire, kubahane, kubahane. Sabima, ndabigusabye, fasha shumi. Ndababaza mundebe mukanyitegereza, ninde muri mwese waba undusha ikibero n'ikimero? Wenda nkuyemo fo da tuvuge se ko ari mama Sava, ni Marigarita se, hanyuma se ni Madederi wagira ngo yicaye kitaruma, cyangwa wenda ni gome bagihanaguje, cyangwa bakaba bacyoroheje muri misiyo? None se ko nawe mugeni? Mva nkubwire bébé, chéri wanjye, ni byose cyangwa ni tugomba kubana ubuziraherezo. Bihorere bariya ni amenshi. Reka nta kibazo. Reka nkubwire, aha si iwanjye wenda, kandi urabizi sinjya mvugira mivumbi kumuvumba, nta nubwo ndibashimira mu iriro. Nyine se ko ari bya bindi byawe umuntu wakunaniye wowe ubwawe, nubwo unyita ngo ni umukecuru ugiye gusazishwa nawe n'umunwa wawe. Ishwima ni iry'imbwa rwose. Wateye kanta byanze n'umuhanyuzi. Ariko se twaje gutongana birabarya he ko atari mwebwe? Ubu rero mwashikutse, mwashukuye, mwababajwe n'uko umubogari yanyikundiye. Umva, barabeshye we. Ntabwo ari wa murenzi uhoreho natwe weririye ugenda ugwa hasi. Inzira ziracyari nyabagendwa. Ariko ubu rero mubabajwe n'uko agiye kundongora. Hari uwagumiwe se muri mwe ngo natwe tumushakire uwe? Urareba yaragiye agabanya umusatsi kuko kugira ngo agabanye imyaka. None reba umusatsi, harimo Uriya munkanyari na gatingatinga ntabwo yawukura. Harimo inzira. Oya, noneho umusatsi umeze nk'abapangayi batumvikana za Kecukiri. Ese papa Sava asigaye ko bahoze bavuga ba Fofo barabivuga iki ndeba? Usangwa ahandi. Erega ntawe uhisha imyaka, iri ni ishema. Niko ye. Warani ni ikimbwa cyangwa baramuzi. Ko utarongowe. Urareba ukuntu ajunjamye, ureba atameze nk'uwo bahaye icishwa. Ariko nimureke mbabwire, njyewe Ndimbati Silvestre mba numiwe, ndumiwe pe. Nimurebe, niko ye. Nanjye ndumiwe. Erega agakecuru rero kagiye gafata ingohe ikazandikaho, kazishushanyaho imirongo. Nanjye ni nyoba. Ubundi iminwa karayibobeza, wagira ngo niko kari ingurube, amakokoreti y'ingurube yo muri aka gace yose. Iminwa irayaga, urumva? Dore gato. Ubundi rero reka ngende njye kwiyerekana kwa data bukwe, kwa papa Sava. Reka nkubwire papa Sava, reka nkubwize ukuri, ndahaguruka nigendere, n'ubundi sindara. Munsiga ndimba. Umva, uratemesheje, urateme do. Umusururu ni umusururu, reka nkubwire. Ariko nimurebe iyi foto, nako nimurebe iyi filime, kuko ifoto yo twayibonye. Nimurebe filime mu mashuka na are hanyuma na Nyiragitariro ngo shushu be nimbagezaho we abababare nkubaze mama Sava bahagahenge ibi bintu wari ubizi wowe? Papa Sava, ni izina ry'Imana ishobora byose, ntabwo namenya amahano ngo nyaceceke. Papa Sava, umuntu w'umubyeyi nka mama Sava urumva yashyigikiye. Oya pe, ibi bintu ababizi niba wamurenganisha umaje ari unkojeje isoni. Oya, nta by'isoni, nta by'isoni. Aregeje ururata egejuru mwana wacu kandi mukwe wacu umukaza gejuru. Ni ukuri se koko murakundana? Rwose turakundana n'amaso yanyu arareba. Rwaruze ahubwo rwararengeye ruri hafi no kumeneka. Mufatane mu kiganza rero. Umuryango mugari rero icyo nendaga kubabwira, nagira ngo koko niba ari umutima we waramwerekeje kuri Nyiragitariro, akaba ari we sheri we, akaba ari we fiance we, akaba ari we yaraje kutwereka koko. Ariko se Papa Sava, ku buryo yarongora uyu mukecuru nyogokuru akamurongora tugaceceka tukabizinzika mu ijambo. Oya, ariko se winca mu ijambo. Komeza data. Hasi mu rugo rwanjye se. Oya, komeza. Komeza, ariko ibinda bya. Urumva sha. Rwose ukaba waruje kumutwereka nk'umuryango mugari, kandi ndakeka bose bababonye. Nimufate inzira mumvire mu rugo mujye gukundana. Nibagende bajya kujajaba. Mumvire mu rugo se cyangwa mpabakuze imijugujugu. Oya Papa Sava, nubwo nanjye nashobotse, ariko rwose kubona iyo couple ni nko gufata ingurube ukayijyana hariya mu biryogo. Mugende. Abasiramu bayikorera iki se? Usibye gushaka uriya. Ese ubundi ko numva ngo basore nka imyaka 23 bajya ku bakecuru b'imyaka 40 ingahe ngo bakurikiyeho visa cyangwa imitungo, nk'umukurikiyeho iki? Urabona ataramuroza, ariko ubundi we ntabwo wagombaga kubanza kumubaza uti umugeni wacu ni uwuye. Ariko se buriya niko ese wowe urareba iki hano kudakurikira abo mwazanye? Wowe iki? Ndavuze ngo kurikira amashyano mwazanye. Ese wimvugiramo ujya guherekeza amashitani nk'ari uzanye aha ngaha, biriya ni iby'i Rwanda. Ese ubu niyo muteza ayo mabunora agashyira kuri ziriya pfundiko, ubwo we nta soni ugira. Ariko ubwo nawe uravugwa ngo uri nyirasenge uri marene, bipfuye byose, u Rwanda rurapfushije gusa.